Mumaze mute? Nizere ko mumeze neza. Sorry. Nanjye meze neza, ndashima Imana, usibye ko narwaye grippe ariko nta kibazo. Ngiye guteka ibirayi bitarimo ibishyimbo, bitari imvange. Ngiye gutogosa ibirayi, noneho ndabikaranga. Nyuma bimaze gushya ndaza kubikaranga muri ibi birungo. Ngiye gukora ubundi buryo nyine, ubu ni ubundi buryo watekamo ibirayi ariko biri kumwe n'ibi birungo kandi bitarimo amavuta menshi kandi biryoshye. Ndakoresha rero ibi birungo, hari seleri, poivro, poiro, inyanya n'iyi onion rouge, tungurusumu ndetse na magi n'umunyu. Urabona rero ko nashuhije amazi, hano harimo amazi ari kubira, uri kuyabona. Ngiye gushyiramo ibi birayi, twa turayi dutoya twitwa twa nyirakarayi. Ngiye kubishyiramo bitogose bishe, noneho nze mwereke ukundi ndi bubiteke. Si ngombwa gushyushya amazi, ariko urabona ko nari nacanye imbabura nanga ko umuriro upfa ubusa, amakara apfa ubusa, nahise nyashyiraho ko nari nkiri guhata. Turayi rero urabona ko ari dutoya, si ngombwa kwirirwa ntukatamo kabiri. Dushyiramo gutya, hanyuma nshyiremo uyu munyu, hanyuma mpfundikire ntegereze ko bishya. Mu gihe ntegereje ko bya birayi bishya, nabaye ndi gutunganya bya birungo naberetse. Ndabikatagura nk'ibisanzwe. Ntabwo n'ubundi ko puwaro nazo zirya hano mu maso, ariko si cyane. Aka ni agasereri, iyi ni puwaro. Ndabishyira ku gasahani kamwe kuko n'ubundi ndabitekera hamwe. Nshyizeho puwavuro, ngateka igice. Ngate cya gitunguru cyanjye, igikata uko ubishaka nacyo.
Hindi igitunguru cyinshi, impamvu cyose nkitse. Hasigaye izi nyanya n'izi tungurusumu. Inyanya ebyiri murabona ko ari nyinshi, ko zihagije. Nazo zishira aha. Yiza. Hanyuma reka mbe nonora tungurusumu. Tungurusumu ndazirangije, ngiye kuzisekura. Turebe aho ibirayi bigeze. Urabona ko byahiye. Mbiterureho. Nshyiraho iyi pano iyo yumuka, hanyuma njye kubikuramo amazi. Nashyizeho amavuta rero, ibirayi byanjye ngibi, ibirungo, inyanya, tungurusumu. Mbanze ibitunguru. Kubanza ibitunguru, sereri ndabishyiramo, ibitunguru bimaze gushya. Kugira ngo zidahita zigira gute zishirira. Ibyo ndahita mbishyiramo akunyu gakeya ariko kangana gutya, kugira ngo bize kuba bifite akagu. Mbishyiramo gake kuko ndi bukoresha na ya magi nababwiye. Murabona rero ko ibitunguru byanjye bimaze gushya, ariko ntabwo ndi kubihisha cyane. Hanyuma hano bafite akarungo ka indomi, twa dukaroni dutoya twita utw'abana. Hari agasenda, hari n'akarungo.
nako ndagashiramo n'agasenda kuko ni ibyanjye gusa, abana ntibarya urusenda. Hanyuma nshiremo za seleri, magi, mvange kariya karungo sinzi uburyo nakibagiye kugateka muri twa dukaroni, rero sinagapfusha ubusa, ni bibi. Magi mbaye nshizemo imwe kugira ngo ibirungo bitaza kubamo byinshi, birimo na za nyanya zanjye. Dushizemo inyanya rero, nsigaje gushiramo iriya magi imwe isigaye, hari ikindi ntawagiye, nicyo bita soya sauce. ubundi nkategereza bigasa, nkarya ibirayi byanjye. Soya sauce ndashyiramo aka kayiko kamwe karahagije. Inyanya zose hano ndashyizemo amagi imwe, nagira ngo bitaza kugira umunyu mwinshi, ndaza kuyishyiramo numvise ko ikenewe. Sasa murabona ko ihinduye akabara ho gato, apfundikireho gake, umunota umwe, ubundi nza dushyiramo ibirayi byacu. Voilà. Niko dushaka. Turimo kurya ibirayi byanjye. Tubanza gushyiramo ibikwiriyemo. Uburyo uvanga noneho nyiraho gusa. Voilà, urabibona urivanga ku buryo byaraye byose bigeraho, bya bitunguru twakaranze, bya birungo. Ibirayi rero nabyo kubihisha, ubihisha neza ku buryo nubivanga bitaza kuba amazi cyangwa bigasaye. Nabonye ukundi wateka ibirayi byawe bikakuryohera. Ushobora kubirya gutya, ushobora gukaranga udushyimbo ku ruhande, ushobora kuba ufite akanyama kumutse ku ruhande, ushobora kuba ufite kavoka, uko wabishaka kose biramerika pe. Guys, mwakoze rero kubana nanjye, Imana ibahe umugisha naho butaha. Urabibona kibisa neza, akamagi kanyuma ntabwo nagashizemo, numvise uko bimeze bihagije, umunyu wari kubamo mwinshi. Abatarokora subscribe rero muyikore, musharing na video, mumpe na comment. Bye bye, Imana ibarinde.